twongere tubahe ikaze kuba dusanze mu biganiro, tubahe ikaze kuba tutatangiranye, abo twari kumwe namwe mukomeze mugubwe neza. Nicyo tubifuriza. Ibiganiro byacu nta gushidikanya ko bigira icyo bibasigira, icyo bibungura, kuko nicyo tuba twabiteguriye. Ikiganiro cy'urubyiruko murangije kumva, murangije no kureba ku badukurikira ku mirongo itambukiraho amashusho, mwumvise ko harimo inama nyinshi, ko harimo ubutumwa bwinshi, kandi harimo n'ibyifuzo by'urwo rubyiruko. Ibyo biganiro rero kuri radiyo Urumuri buri wa gatatu kuri ya saha nyine ya saa moya n'igice, niho mubikura, niho mubisanga ibyo biganiro by'urubyiruko. Tukaba rero tubararikiye kuzakurikira icyo ubutaha. Ubu noneho ariko iyi saha ya saa tatu twari twabayiteguje ko harabaho ikiganiro kijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, uburenganzira bugiye mu kwizihiza isabukuru y'itangazwa ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ku isi yose mpuzamahanga, itangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Muri uru rwego rero hakaba hari impuguke cyangwa se ndetse n'abakorerabushake biyemeje gukora ubukangurambaga ku bw'iryo tangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ubu rero nkaba ndi kumwe nabo hano muri studio za radiyo Urumuri, nkaba ndi kumwe na bwana Joseph Mushyandi, nkaba ndi kumwe na Deogratias Nkerabigwi, ngira ngo tubahe ikaze kandi tuganire nabo, batugezeho ibintu baduteguriye bijyanye nyine n'ubwo bukangurambaga ku burenganzira bw'ikiremwamuntu. Ndibaza rero ahari ko munyumva ndetse munandeba, bwana Joseph Mushyandi, bwana Deogratias Nkerabigwi. Turabumva neza. Bwana Joseph Mushyandi, mwiriwe neza? Mwiriwe. Nizere ko munyumva neza. Bwana Deogratias, nawe turagusuhuje, niba utwumva kandi utureba wabitubwira. Oui, komera ndabumva neza. Natwe turakumva, usibye ko tutakureba, ariko nucana kamera yawe turakubona. Urakoze cyane. Bahaye ikaze rero, murakoze kuba mudusanze hano mu biganiro by'uyu mugoroba wo kuwa gatatu tariki ya 9 Ukuboza 2020. Ngira ngo bamwe si bwa mbere mwavugira kuri iyi radiyo, abandi n'ubwa mbere. Ndagira ngo bahe ijambo mutugezeho ikiganiro mwaduteguriye, ariko mwibwiye n'abadukurikiye kugira ngo bamenye ababaganiriza. Numva aricyo mwaheraho noneho mukatugezaho ubutumwa bw'ubwo bukangurambaga mwaduteguriye. Twahera kuri Joseph, ndabona ariwe nawe uri mu kigero cyanjye, nawe ukaba kaduha abakuru icyo cyubahiro. Urakoze Simpunga. Nitwa Joseph Mushyandi, nkaba ndi mu itsinda rya RBB, uburenganzira bwa muntu n'ubutabera. Tukaba rero tumaze iminsi muri iki cyumweru, ari icyumweru cy'ubukangurambaga mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 72 hakozwe itangazo mpuzamahanga ku burenganzira bw'ikiremwamuntu, Declaration Universelle des Droits de l'Homme. Itsinda rero ry'urwego nyunguranabitekerezo rirebana n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ubutabera, ubwo rikomeje kubagezaho ibiganiro byateganyije muri iki cyumweru guhera tariki 5 kugeza tariki 10 Ukuboza, rifashijwemo na radiyo Urumuri.
tubanje rero gushimira radiyo urumuri kandi twizeye ko ikiganiro cy'uyu munsi kiri bushimishe abakunzi ba radiyo urumuri n'abantu bose bari bugikurikire. Murakoze, ubwo Deo yagira icyo avuga. Cyakora mbere yo gutangira, RBB uburenganzira igamije muri iki kiganiro kubagezaho ingingo ebyiri. Hari iya mbere irebana n'ishimutwa ku ngufu n'izimizwa ry'Abanyarwanda, iya kabiri yerekeranye n'ikurikiranwa n'isubizwa mu Rwanda ry'abakekwaho ibyaha baba mu mahanga. Ubwo iriya ngingo ya mbere iratangwa na Deo, njyewe ndafata iri bukurikire. Murakoze. Urakoze Bwana Joseph Mushyandi kuba utwibwiye ndetse n'iyo ntangamarara utugejejeho ikiganiro cy'ubukangurambaga mugiye kutugezaho. Reka duhe umwanya Bwana Deogratias Nkerabigwi atugezeho nawe umwirondoro we, atwibwire hanyuma dukurikizeho ikiganiro. Yego, urakoze Aloyizi Simpunga. Njyewe nitwa Nkerabigwi Deo, nkaba mpagarariye ishyirahamwe Association Collective pour la Paix, nkaba ntuye mu Busuwisi. Ubwo ndumva ibindi tubivuga n'ikiganiro. Murakoze. Murakoze cyane. Ijambo ni iryanyu rero, murisanga kuri radiyo urumuri. Bagenzi banyu nabo twabakiriye neza kandi batugejeho ibiganiro byiza. Izo ngingo mugiye kutuganiraho ni ingingo zikomereye Abanyarwanda, cyane cyane ari abari mu gihugu ariko cyane cyane n'abari hanze, cyane cyane ko abari mu gihugu bo ntibafite aho bavugira. Twebwe tugira Imana, turashima Imana ko yaduhaye radiyo urumuri kugira ngo tujye tuvugiraho ibyo twifuza, ibyo dutekereza. Ijambo rero ni iryanyu kuri ubwo bukangurambaga. Umenya ari njye utangira. Murakoze kumpa ijambo Aloyizi Simpunga. Ubu tugiye kuganira ku ishimutwa ku ngufu, ingeso isigaye yarafashe intera iteye inkeke mu Rwanda. Ubu nyuma y'iburirwa irengero rya Musenyeri Phocas Nikigize wabuze itariki ya 30 z'ukwa 11 muri 1996, ubu harabura iburirwa irengero rya Musenyeri Siviriyani Nzakamwita wabuze ejo ku itariki ya 8 z'ukwa 12. Tuributsa ko ku itariki 30 Kanama buri mwaka ari umunsi mpuzamahanga wo kwibuka abahohotewe n'ishimutwa ku ngufu, washyizweho n'umuryango w'abibumbye ku cyemezo 65 icyemezo 65 barobrike 209 cy'inteko rusange yasinwe ku wa 21 Ukuboza mu 2010. Umuryango w'abibumbye ushimangira ko kuburirwa irengero ku gahato akenshi biri mu ngamba zo gutuma abaturage bahorana ubwoba, kumva bafite umutekano muke. Ntibigira ingaruka gusa ku bavandimwe bababuriwe irengero, ku miryango yabo gusa, ndetse bigira ingaruka kuri sosiyete yose nyarwanda. Muri iki gihe iyo migirire yakwirakwijwe cyane kubera guverinoma z'ibitugu bya gisirikare. Gushimutwa ku ngufu ubu bikorwa mu gihe bigoranye by'amakimbirane akomeye mu bihugu byinshi, aterwa cyane
no gushaka kwikubira ubutegetsi bituma hashyirwa igitugu n'iterabwoba ku batavuga rumwe n'ubutegetsi muri politiki. Iburirwa irengero rero rikoreshwa na leta mu ngamba zo kurwanya iterabwoba nk'urwitwazo kugira ngo leta itubahiriza inshingano zayo kandi ngo yimakaze umuco wo kudahana. Ibi bintu bimwe muri byo biteye impungenge zihariye. Hari ugutoteza abaharanira uburenganzira bwa muntu, hari ugutoteza abatavuga rumwe n'ubutegetsi, hari ugutoteza abavandimwe b'ababuriwe irengero, hari ugutotezwa kw'abavoka n'abatangabuhamya mu manza z'ababuriwe irengero. Kuva FPR n'ingabo zayo zitera u Rwanda ku itariki ya mbere Ukwakira muri 1990 kugeza uyu munsi, kuburirwa irengero ku gahato birakoreshwa cyane mu Rwanda. Mbere y'uko FPR ifata ubutegetsi muri Nyakanga 1994, abantu benshi baburiwe irengero aho inyeshyamba zanyuraga hose. Abantu ibihumbi n'ibihumbi bagiye bahamagazwa mu nama n'abasirikare ba FPR bakitaba Imana kuko ntibigeze bagaruka. Abantu ibihumbi bakunze kuburirwa irengero muri ubu buryo mu maperefegitire ya Byumba muri komine Kinyami, Giti, Murambi, Kinihira, mu mujyi wa Kigali, muri Rushaki, Butare, Nyinawimana, Karushya, kandi byabaye muri Ruhengeri, Kibungo, Kigali y'icyaro, Kigali y'umujyi, Bugesera, Butare na Gitarama n'ahandi. Kuva FPR ifata ubutegetsi mu Rwanda, abantu batawe muri yombi bafungwa nta mpapuro zo kubafata bahawe, cyangwa bagafatwa ku gahato n'abashinzwe umutekano, abapolisi b'ubutasi bwa gisirikare mayi ubu yiswe RIB. Abo bantu kugeza ubu ntibigeze berekwa imiryango yabo ari bazima cyangwa bapfuye. Nta muntu n'umwe uzi irengero ryabo kandi ntibazongera kuboneka. Twatanga urugero kuri abo bantu. Hari nka Colonel Cyiza Augustine, umuganga w'inteko ishinga amategeko Hitimana Leonard, umucuranzi wa gospel yaburiwe irengero nyuma baza kumufata ariko n'ubundi aza gupfa. Kizito Mihigo, umwakrobate Mitsindo Viateur uvugwa muri iyi minsi. Anselme Mutuyimana wahoze ari umunyamabanga mukuru wa FPR inkingi, wahoze muri Werurwe 2019. Siridiyo Dusabumuremyi wari coordinateur wa FDI wabuze mu kwa 9 2019. Jean Damascene Habarugira nawe wari umuyoboke wa FDI wari coordinateur mu burasirazuba. Madamu Iragena Iremene washimuswe tariki ya 26 Werurwe mu 2016. Twagirimana Boniface washimuswe muri gereza ya Mpanga itariki 7 Ukwakira 2018. Eugene Ndereyimana washimuswe tariki ya 15 Nyakanga 2019. Donati Mutunzi muri Mata 2018.
Constante Tuyishime umunyamakuru we nta tariki mfite, Gerard Niyomugabo nawe washimuswe ku itariki ya 3 z'ukwa 4 2014 n'abandi benshi. Biragaragara ko higanjemo abayoboke b'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi FDI inkingi riyobowe na Madamu Victoire Umuhoza. Guverinoma y'u Rwanda rero yamikoresha ishimuta ku ngufu binyuranyije n'amategeko, gutabwa muri yombi uko bishakiye kugira ngo batere ubwoba abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Guverinoma y'u Rwanda ntiyigeze ikora ankete zerekana uko baburiwe irengero kugira ngo ababigizemo uruhare babashe gukurikiranwa. Bigaragaza ko inzego z'ubutegetsi zifitemo uruhare mu ibura ry'abo bantu, bityo hakaba hakenewe ankete mpuzamahanga zigenga. Leta y'ibikora yanga ko yanengwa mu mikorere yayo itanyura mu mucyo mu mucungire w'ubukungu n'ibibazo rusange bya rubanda, ndetse no mu nzira z'amatora y'inzego z'ibanze, inzego zishinga zo gutora abashinga amategeko n'inzego zo gutora perezida wa repubulika. Leta yanze kwemeza amasezerano mpuzamahanga yo kurengera abantu bose mu kurwanya kuburirwa irengero ku gahato yo kuwa 20 Ukuboza 2006. Mu biteganwa n'amasezerano hateganijwe ko ntawe ugomba kuburirwa irengero ku gahato, nta mpamvu zidasanzwe uko byagenda kose, yaba intambara cyangwa iterabwoba ry'intambara, ihungabana rya politiki y'imbere cyangwa ikindi cyihutirwa, ntigishobora kwitwazwa ngo hakorerwe iburirwa irengero ku gahato. Biragaragara rero ko ibikorwa nk'ibi iyo ari ibikorwa rusange cyangwa muri gahunda yateguwe biba icyaha cyibasiye inyokomuntu, nk'uko bisobanurwa mu mategeko mpuzamahanga akurikizwa kandi akubiyemo ingaruka ziteganywa n'iri tegeko. Turasaba abaturage na sosiyete sivile bo mu Rwanda guhagurukira no gukomeza kwandika inyandiko zose z'abakorewe iburirwa irengero ku gahato, hagamijwe gushyira igitugu kuri guverinoma y'u Rwanda kugira ngo ibone guhagarika iterabwoba ku benegihugu no gufata inshingano zayo zo kurinda abaturage bose nta vangura. Abantu basanzwe birinda kumenyesha ibura ry'ababo, bizera ko ari bwo buryo bwiza, ariko turashishikariza abaturage, abanyamadini, abakristu kwitabira kurengera abarengana, maze bagahagarara mu kuri, bagatangaza ndetse bakanamagana iyo mikorere idahwitse yo kuburirwa irengero ku gahato y'Abanyarwanda. Turasaba kandi abahagarariye sosiyete sivile mu Rwanda, imiryango mpuzamahanga, harimo umuryango w'abibumbye, umuryango w'ibihugu by'i Buraya, umuryango w'ubumwe bwa Afurika, ndetse n'abadiplomate udufasha kwemeza amasezerano mpuzamahanga yo kurengera abantu bose, kuva barwanya iburirwa irengero ku gahato, no gukora iperereza kuri
ibyo byaha byibasiye inyokomuntu. Iburirwa irengero rero ku ngufu rigira ingaruka zikurikira: abatavuga rumwe na leta bariyongera. Twavuga cyane nyuma y'urupfu rwa Kizito Mihigo, ndumva buri wese abibona. Abaturage bahorana ubwoba, urwikekwe no kurengana. Kutubahirizwa kw'amategeko nta état de droit iba mu gihugu bibangamira ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, bicamo abanyarwanda ibice, hakabamo abishi n'abicwa. Umutungo w'igihugu upfushwa ubusa bakora ibyo bikorwa by'urukozasoni mu guhiga abanyagihugu. Ingabo z'igihugu zikoreshwa nk'iz'umuntu aho kuba iz'igihugu. Nta majyambere arambye kubera umutekano mu mitima ya rubanda ihozwa ku nkeke. Kubangamira amahame ya demokarasi, bityo hagakoreshwa icyenewabo na ruswa. Kudasangira ibyiza by'igihugu bikikubirwa na bamwe. Ni bimwe dukunda kuvuga ngo stop apartheid. Kutagira uburenganzira busesuye ku mutungo n'imitegekere y'igihugu, alternance politique. Gutuma abaturage bagira ihungabana rihoraho. Murakoze. Murakoze. Inzi niba ari giye ugomba gutanga amagambo, yewe rwose umwanya n'uwanyu, nabarekeye urubuga. Abakerekeye urubuga ngo mutugezeho ubutumwa mwatugeneye, ubwo bukangurambaga ko turabukeneye. Nanze no kubarogoya, ndabakurikiye rwose. Ndi kugenda nandika utuntu nanjye nzagenda ngarukaho muri kunyigisha mu biganiro byanjye bitaha. Murakoze cyane. Ikiganiro ni icyanyu, mwisanzure. Ubwo bwana Joseph Bucyandi nawe yakomereza. Murakoze cyane. Rero ingingo ya kabiri yerekeranye n'ikurikiranwa n'isubizwa mu Rwanda ry'abakekwaho ibyaha baba mu mahanga, ibyo twakwita poursuite extradition des exilés rwandais. RBB uburenganzira ihereye ku magambo yagiye avugwa na bamwe mu bagize ubutegetsi bwa FPR, bikabona ndetse n'ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga witwa nettoyage de l'Occident, ugamije guhungetesha no gutesha umutwe abanyarwanda baba mu mahanga batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR. Yasanze rero ari ngombwa gutesha agaciro uwo mugambi ushaka gutanya abanyarwanda, ukababibamo inzangano binyuranyije n'ingingo ya 41 y'itegeko nshinga, ivuga ko mu gukoresha uburenganzira n'ubwisanzure buri wese azitirwa n'itegeko rigamije kwemera no kubahiriza uburenganzira n'ubwisanzure by'abandi, ndetse n'imyitwarire iboneye, ituze rusange rya rubanda n'imibereho myiza muri rusange biranga igihugu kigendera kuri demokarasi. Ni ukuvuga ko uburenganzira bw'umuntu bugarukiraho ubw'undi atangirira mu ijambo rimwe. RBB rero uburenganzira igaya rero disikuru zimwe na zimwe z'urukozasoni zibiba inzangano mu bantu. Ndahera nko kuri disikuru y'umujyanama wa perezida wa repubulika General James Kabarebe yakoreye imbere y'urubyiruko rwa RG, Association des étudiants rescapés de génocide, mu kwezi k'Ugushyingo 2019, agira ati ese tubareke bazagere ku rwego bashobora kuduhungabanya, cyangwa tugomba gukora ku buryo bagumaho bari ntacyo bamaze, nta n'icyo bimariye,
ariko bataduhungabanyije cyangwa ngo baduhangayikishe. Ayo magambo rero akaba ari amagambo adakwiye kuva mu kanwa k'umutegetsi. Muri Mata 2020 perezida wa asosiyasiyo Ibuka Profeseri wagize senateri Jean Pierre Dusingizemungu mu muhango wo kwibuka isabukuru y'imyaka 26 habaye jenoside yakorewe Abatutsi yagize ati tugomba guhera ku rugero duhabwa n'inshuti zacu z'Abayahudi mu gukurikirana abajenosideri tugamije kubajyana mu nkiko, kubatesha umutwe, kubafata nabi uko dushoboye, tukabahungetesha, tukabakorera n'ibindi bikorwa tutavugira hano. Ngayo amagambo ahubwo abiba inzangano mu bantu, ahubwo atera amacakubiri mu bantu, akozwe n'umuntu w'umutegetsi wahembwe kuba senateri. Amagambo nka Gabire Immaculata umuyobozi wa International Transparency mu Rwanda akaba ahagarariye asosiyasiyo Umurinzi Initiative mu kiganiro cyitwa Lutte contre l'idéologie génocidaire à l'étranger yakorewe kuri televiziyo afatanyije na Dr Bideri Diogene wo muri CNRG yasobanuye umushinga yari afite ugamije gukusanya amafaranga yo gukurikirana abajenosideri aho baba baherereye ku isi hose. RBB uburenganzira rero ntirwanya ko abakoze ibyaha bakurikirana, ariko yemeza ko n'abanyabyaha baba bafite uburenganzira nabwo bugomba kubahirizwa. Ese abasenateri Dusingizemungu cyangwa Madame Ingabire Immaculata bibuka itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda riteganya mu ngingo yaryo ya 29 igika cya 2 ko buri muntu wese afite uburenganzira ku butabera buboneye, buri mu burenganzira bwo gufatwa nk'umwere kugeza igihe urukiko rubifitiye ububasha rumuhamirije icyaha. Iryo ni itegeko nshinga rya Repubulika. Mu mpera z'ingingo ya 29 y'iryo tegeko nshinga bavuga ko koherereza ikindi gihugu abanyamahanga bakurikiranyweho icyaha byemewe gusa iyo bikurikije amategeko cyangwa amasezerano mpuzamahanga u Rwanda rwemeye. Ibyo rero ni nako bimeze nyine ku bindi bihugu iyo bijya koherereza u Rwanda abanyarwanda baba mu mahanga rwifuza gusubiza mu Rwanda ngo rubacire imanza. Ingingo ya 13 y'amasezerano mpuzamahanga ku burenganzira bwa muntu na politiki ni Pacte International relatif aux droits civils et politiques iteganya ko umunyamahanga uri mu buryo bwemewe n'amategeko ku butaka bwa kimwe mu bihugu bigize amasezerano ashobora kwirukanwa gusa kuri ubwo butaka mu gihe hari icyemezo cyafashwe hakurikijwe amategeko, kandi keretse niba hari impamvu zikomeye zibangamiye umutekano w'icyo gihugu, agomba guhabwa igihe gihagije cyo kwerekana impamvu zirwanya ukwirukanwa kwe, kandi agahabwa uburyo bwo gushyikiriza ubuyobozi bubifitiye ububasha ngo busuzume ikibazo cye, cyangwa akagishyikiriza umwe cyangwa benshi bagenwe n'ubwo buyobozi, kandi agahabwa uburenganzira bwo kugira umuntu umwunganira ku birebana n'icyo kibazo. Ingingo ya 14 igika cya 2 y'ayo masezerano igira iti umuntu wese uregwa icyaha cy'inshinjabyaha afatwa nk'umwere kugeza byemejwe n'amategeko. Ubwo birumvikana yuko amagambo y'abariya abantu bagenda baca amacakubiri batera inzangano mu bantu badafite uburenganzira bwo kwita umuntu umujenosideri mu gihe nta rubanza rwabimwemeje.
mu itangazo ryo ku itariki ya 28 Nzeri muri uyu mwaka, umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch ku birebana n'ishimutwa rya Rusesabagina wagize uti: u Rwanda rwagaragaje bidasubirwaho ko rwaminuje mu gukoresha uburyo butemewe n'amategeko mu byerekeye kwibasira no guhungetesha abo rubona babereye imbogamizi ishyaka riri ku butegetsi. Human Rights Watch yarongeye igira iti nyuma y'igenzura yakoze, iravuga iti kuba u Rwanda rutarakurikiranye Rusesabagina binyuze mu nzira z'amategeko yo koherezwa mu gihugu uturutse mu mahanga, byerekana ko abayobozi b'u Rwanda nabo ubwabo batizera ko babona ibimenyetso bihagije bashyikiriza urukiko rwigenga, bityo bakaba barahisemo kumwiba umugono, bakamuterura, bakamushimuta, bakamujyana mu Rwanda. Ubu rero tugiye kureba uko abakurikiranyweho ibyaha bakorerwa ubutabera mu Rwanda. Aha ndatanga urugero rw'urubanza rw'umuntu witwa Mugesera Lewo. Ku itariki ya 26 Mutarama 2012, Lewo Mugesera yavanywe muri Canada ajyanwa mu Rwanda nyuma y'urugamba rurerure rwerekeranye no koherezwa kwe mu Rwanda. Agezeyo yiyishyuriye avoka kugeza igihe atakishoboreye. Ubwo yasigaye yiburanira ku giti cye. Muri make yari afite uburenganzira bwo gusaba umwunganizi, ariko ahitamo kwiburanira, aza gukatirwa igifungo cya burundu n'urukiko rukuru rw'ubutabera i Kigali azize gushishikariza gukora jenoside. Ntiyigeze abona ubutabera buboneye, kuko amaze gutangariza urukiko ko atagishoboye kwirihira avoka, ntabwo yashoboye guhabwa umwunganizi yihitiyemo bitewe n'imiterere y'urubanza rwe. Amaze gukatirwa, u Rwanda rwamufashe nabi cyane, rumukorera iyicarubozo. Mu 2017, afashijwe n'abunganizi be bo muri Canada, yashyikirije ikirego urukiko nyafurika rushinzwe uburenganzira bwa muntu. Kabibutsa ko nyuma y'urubanza rwa Victoire Ingabire yari yaratangije mu 2014 imbere y'urukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu n'abaturage, guverinoma y'u Rwanda yari yavanyeho abenegihugu uburenganzira bwo kujurira muri urwo rukiko. Umuryango rero wa Mugesera wari warabonye ubwenegihugu bwa Canada, bityo yari afite uburenganzira bwo gutanga ikirego imbere y'urukiko nyafurika. Ariko iyo ataza kugira ubwo ubwenegihugu bwa Canada, ntabwo urubanza rwari kwakirwa, kubera u Rwanda rwavaneho abenegihugu uburenganzira bwo kujya muri urwo rukiko. Bityo yari afite uburenganzira rero bwo gutanga ikirego imbere y'urukiko rwa nyafurika. Icyo cyemezo cya leta y'u Rwanda nticyamurebaga, nguko uko yashoboye kujurira mu rukiko rwa Afurika. Mu cyemezo cyarwo cyo ku itariki ya 27 Ugushyingo 2020, urukiko nyafurika rwemeje ko u Rwanda rwahungabanyije uburenganzira bwa Lewo Mugesera ku birebana n'ubuzima bwe ndetse n'umuryango we. U Rwanda rutegekwa kumwishyura miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda, ni ukuvuga hafi 33,000 by'amadolari y'Abanyamerika. Kuri Mugesera rero n'umuryango we harimo miliyoni 10 z'indishyi z'akababaro. Urukiko rwategetse kandi ko hashyirwaho umuganga wigenga kugira ngo asuzume ibyerekeye ubuzima bwe, kandi hafatwa ingamba zikenewe kugira ngo bamufashe. Ni ngombwa nanone kumenya ko komite y'umuryango w'abibumbye ishinzwe iyicarubozo yatangaje mu mwaka w'2018
ko Canada yarenze ku masezerano yo kurwanya iyicarubozo mu gihe yoherezaga Leo Mugesera mu Rwanda. Urwo ni urugero rwa mbere mfashe. Reka mfate urugero rwa kabiri. Urundi rugero natanga ni urwa Bandora Karori. Ku itariki ya 9 Werurwe 2013, Karori Bandora yoherejwe mu Rwanda avuye muri Norvège nyuma y'icyemezo cy'urukiko rwa Oslo yo kwa 11 Nyakanga 2011. Yitabye bwa mbere urukiko rukuru rwa Kigali ku itariki 4 Ugushyingo 2013. Bandora niwe wakorewe bwa mbere amasezerano yo kubona umwunganizi hagati ya Minisitiri w'Ubutabera n'abunganizi be. Mu gihe cy'iburanisha, umushinjacyaha yatanze abatangabuhamya 12, naho Bandora atanga abatangabuhamya 14 bamushinjura. Mu batangabuhamya b'umushinjacyaha harimo bamwe bari imfungwa batumiwe gutanga ubuhamya bwo gushinja Bandora kugira ngo barekurwe. Abandi batanze ubuhamya ku gitutu cy'abacuruzi bashakaga gufata umutungo wa Bandora. Abo batangabuhamya bashinjaga Bandora bagombaga kwifashisha birumvikana ibimenyetso mpimbano kugira ngo bagere ku ntego zabo. Abunganira Bandora bamenyeshejwe ko hari abatangabuhamya bo kumushinjura babaga mu mahanga ari impunzi, nyamara nta cyakozwe ngo bafate ubuhamya bwabo cyangwa bashake kubumva. Ku buryo rusange abantu boherejwe mu Rwanda baturutse mu mahanga baba ubusanzwe bafite abatangabuhamya bo kubashinjura baba mu mahanga. Abunganira abaregwa nta buryo namba bahabwa bwo gukora iperereza rikwiye, kandi leta igakata bikabije ingengo y'imari bagenewe, ku buryo nta kuntu rero urubanza rutakorerwamo akarengane. Bavoka nibo bafite amafaranga yo kujya gushaka abo batangabuhamya bwo kuvuganira abantu mu mahanga. Byongeye kandi mu gihugu hashobora kuba hari abatangabuhamya bashinjura uregwa ariko bagatinya iterabwoba no gutotezwa. Nanone kandi abunganira abaregwa ubwabo botswe igitutu n'abayobozi, cyane cyane ku bijyanye n'imanza za jenoside. Kubera iyo mpamvu urubanza ntirushobora na rimwe kuburanishwa ku buryo buboneye kandi bwubahiriza amategeko mpuzamahanga. Ku bijyanye na procès équitable, cyane cyane hashingiwe nko ku ngingo ya 6 y'amasezerano y'u Burayi yerekeye uburenganzira bwa muntu n'ubwisanzure bw'ibanze. Nubwo rero Bandora yahawe imbabazi z'inyoroshyacyaha, ntibwabujije urukiko kumukatira igifungo cy'imyaka 30 kandi ataraburanishijwe ku buryo buboneye kubera impamvu ebyiri. Ku ruhande rumwe, bamwe mu batangabuhamya b'ubushinjacyaha batanze ubuhamya kuko bari basezeranyijwe kurekurwa, abandi babikorera bagize ubwumvikane n'abacuruzi bamwe na bamwe kugira ngo bafate umutungo wa Bandora. Icya kabiri, Bandora ntiyashoboye kubona ubuhamya bw'abatangabuhamya baba mu mahanga. Ubwo mu magambo avunaguye nafata umwanzuro y'uko imanza zikorerwa abantu bajyanywe mu Rwanda baturutse mu mahanga nta n'umwe ubona abatangabuhamya baturutse hanze, kandi abenshi muri bo baba bafite mu mahanga. Icya kabiri ni uko imanza zose zicibwa ziba zigamije kumvisha uregwa. Ibyo ni nako byagenze mu rubanza rwa Leopold Munyakazi waburanye mu rukiko rwa mbere agakatirwa igifungo cya burundu, yajurira bakamuhanaguraho icyaha cya jenoside.
ariko ntibwababujije kumukatira imyaka 9 y'igifungo ngo yapfobeje jenoside. Nta kuntu rero imanza zaburanishwa ku buryo buboneye kandi ziba zigamije gukatira ibihano uregwa. Bityo rero umuntu yavuga ko imanza zicibwa mu Rwanda ku bantu baturutse hanze ziba atari imanza ziboneye, cyane cyane ko na jenoside yahinduye igikoresho cyo gukurikirana buri muntu wese utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR. Murakoze, ndabashimiye. Tubasubije ijambo ryanyu, Bwana Simbunga. Murakoze. Ijambo mfite ni ryo kubashimira kuba muduhuguye ku byerekeranye n'amategeko, kuba muduhuguye ku byerekeranye n'uburenganzira bwacu. Ni ibintu ubundi byari bikwiye gukomeza kugumaho, bikabaho buri gihe, bikaguma byumvikana mu matwi y'abakora ibinyuranye n'ayo mabwiriza n'ayo mahame. Nibura kubivuga kenshi byagira ngo bikajya bibatera isoni, kuko iyo bitavuzwe bigacecekwa bumva ko niko nibwira, bumva ko bibahaye uburenganzira bwo kuba bagira icyo bakora hagati aho ngaho, kuko babumva nta kivugwa, nta gisakuzwa. Ariko ibintu nk'ibi ngibi mukoze ni ibintu bigirira abanyarwanda akamaro, nta bishidikanyaho. Nkaba ngira ngo nyuma yo kubashimira rwose mbabwire yuko nabakurikiye nitonze kandi ngerageza gusesengura n'ubwo burenganzira abanyarwanda nk'uko mwabidusobanuriye bavutswa kenshi. Bikaba byongeye kunzanamo mu mutwe isura y'ukuntu FPR mbere y'uko igera ku butegetsi, mbere y'uko ibi byose bidogera mu Rwanda byari bimeze. Naruvukiyemo, ndukuriramo, nduvamo ndi umuntu w'umugabo rwose hafi kungana uku nguku. Jewe wenda mwambwira niba nibeshya ko u Rwanda burya nubwo tuvuga ngo ni rutoya ariko ni rugari, kuko hari uduce tumwe tuba dufite ibyo turusha utundi. Nge kuva navuka, kugeza nava mu Rwanda, kandi naragiye inka za data, naragiye ihene za data, nagiriye amatungo. Ntari nabona, narinze va mu Rwanda, mbese FPR yarinze igera mu Rwanda, ntari numva nta nka ya data yigeze itakara ngo igende ihere. Kandi muzi uko inka ntawe uzitegeka, nta n'ubwenge zigira, ari iz'iwacu, ari iz'abaturanyi. Ntabwo nigeze numva mu mateka inka aragira zimira babura irengero, barayibura. Yewe kabone n'ihene n'uduhene buriya dore ko dukubagana cyane, uduhene ko dukunze ku baziragiye barabizi. Nta hene, sinzi mu mihana iwanyu niba mwarigeze mwumva ahantu ihene yabuze, kandi muri icyo gihe bari bazitunze nyinshi, ikagenda ikabura pe, ikaburirwa irengero. Ntabwo narize mu Rwanda ndi mukuru gutya, usibye FPR hageze nibwo natangiye kumva ibyo bintu bibaho. Nibajije mu gihe n'ubundi habagaho impinduka muri 1973 niba ibyo bintu kuba bitarabayeho, kuko hari abanyapolitiki nabo bari bafite ibibazo n'abashyashya bari bagiye ku butegetsi. Nibaza niba ntawe buri birengero nabo. Ariko kugeza ubu ngubu, keretse wenda niba hari amakuru ntaramenya, ngewe bambwiye ko bafashwe bakajyanwa, ko igihe cyageze abantu bose bafite babo bayafashwe bamenya aho babo bari, bamenya amakuru yabo. Sinzi, ntabwo nakurikiye neza niba muri icyo gihe
hari abantu baburijwe irengero, byaba bibabaje. Ntabwo rwose ndi ijana ku ijana ku makuru, ntayo mfite ijana ku ijana, ariko rero ntabwo nubwo wenda baba bariho muri ibyo bihe nabyo bigoye byo mu mateka y'u Rwanda, ntabwo byumvikana uburyo umuntu Imana yaremye ikamuha ubwenge, ikamushyiramo umutima wo kugira ngo amenye ikibi n'ikiza, afate mugenzi we batuye mu gihugu cye, mu gihugu kimwe, bafite abana bazabana, bazasangira, bazavomana, bazabyirukana, afate mugenzi we amujyane. Kuko nubwo kuburirwa irengero wenda mwaza kunyomoza mukurikije n'ubuhanga mufite muri ibyo bintu cyangwa se amakuru mashya. Kuburirwa irengero ni mu magambo cyangwa no mu mategeko. Bajya bavuga ngo umuntu ayoberwa umwibye ntayoberwa amwishe. Nta uburirwa irengero ngo umuntu ayoberwe uburyo aribuzemo. Aburiwe irengero, ariko burya hagati yacu Abanyarwanda tuba tuzi uwamushimuse, mwavuze ku byo gushimuta, mwavuze kuburiza irengero, abantu tuba tubazi. Ni ishyaka riba riri ku butegetsi kubera impamvu runaka, ndetse n'impamvu tuba tuzizi. Ibyo rero nk'umunyarwanda nkaba nibaza nti kuki abantu nk'abo babikora bazi ingaruka bizagira ku hazaza h'igihugu. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, kuko ntabwo biciraho. Aha ngaha rwose nagira ngo bishimangire, ntabwo abantu ngo bari ku butegetsi, bafite ubushobozi, bafite iki, bafata abantu bagende babashimute, abantu babashakiye babure cyangwa bazatoregurwe ari imirambo, ngo biciraho. Ntabwo biciraho ngaho. Nta maraso y'umuntu ameneka ngo birangire. Haba ari ngewe nemera n'Imana, haba ari hano ku isi, ariko ngira ngo no mu ijuru ntabwo ibyo bintu bizakurikirana. No mu gihugu, no mu mateka, no mu hazaza, nta muntu ukora ibintu nk'ibyo ngibyo ngo bizamugwe neza. Nkibaza rero icyo kiri mu mitima y'abo bantu. Mwavuze byinshi byiza, nagiye rwose nandika hano. Ikintu nanone mwavuze cyakunze kungarukamo ni ugukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo, akenshi bafite umugambi wo guhahamura abasigaye. Hari igihe usanga yego nyine bikije uwo bikiza, ariko bakabishyira no mu buryo, bakabikora mu buryo buhahamura abasigaye. Icyo kintu nacyo ni mu rwego rw'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuhahamura abenegihugu. Ugasanga abantu, murabizi ko mu Rwanda, utabizi hari sinzi aho isi yaba ariho, mu Rwanda umugore atinya kuvugana n'umugabo. Ugasanga hari ingingo adashaka ko bavugana, ati umugabo atazandega, atazafungisha. Umugabo nuko, umwana nuko. Ibyo bintu gufata abenegihugu bahahamura bigeze aho ngaho, ni ikintu gikomeye cyane. Narangiriza ku kantu kariya bwana Joseph Mushyandi avuze ko atanga urugero rwa Rusesabagina. Ni akaga kuba nubwo umuntu, twese turi mu mahanga, nubwo uri mu mahanga ukumva mu gihugu cyawe ibintu nk'ibyo bibaho. Yewe mba mu Bubiligi, mu gihugu cy'Ububiligi, mvugana n'abantu benshi, turaziranye, yewe kabone n'abavoka ba Rusesabagina turavugana, ari abo muri Amerika, ari n'abo mu Bijyano ba Vincent Lurquin, ni inshuti yanjye, turahamagarana. Nkibaza, bakavuga bati, ndetse n'abacamanza n'abakora amaperereza turavugana, bakavuga bati ntabwo tubyumva.
abantu baraje batuzanira impapuro zo kumufata. Ni igitangaza, ni ibintu abazungu bo bagomba kuba turavuga ngo twarahamutse abanyarwanda, ariko abazungu bo bahamutse kurusha. Bagambira bati Bwana Simpunga, ati aho abantu batuzaniye impapuro zo kumufata, impapuro turazisoma dusanga nta mpamvu ihari yo kumufata. Dukurikiza amategeko mpuzamahanga, dukurikiza amategeko y'Ububiligi, tubabwira kutuzanira yabo yo mu Rwanda yose uko ari atatu turagereranya nabo, tuganira nabo dukurikije ayo mategeko, dusanga uwo muntu nta burenganzira dufite bwo kumufata ngo tumujyane mu Rwanda, cyangwa se ngo inkiko z'inahangaha zimucira imanza z'ibyo bamuregaga bamushinjaga. Barambwira bati ibyo byararangiye kandi byabaye. Bati yewe niwe twagiye gushaka ibimenyetso, tujya gushaka mu baturanyi be, mu bavandimwe be, bati ibyo bintu bavuga twasanze ari n'amategeko. None rero baragiye bafashe indege, bakodesheje indege, bakoresheje impamvu uburyo tutamenye, bamukubise mu ndege, twumvise ngo ari Kigali. Ndababwiye ko hano mu Bubiligi ababiligi barahamutse, ari abanyapolitiki, ari bubahiriza amategeko, baravuga bati ntabwo twumvikana, ntabwo tubyumva, kiriya ni igikorwa mpuzamahanga, ni igikorwa cy'iterabwoba, ni igikorwa cy'ubwihebe mpuzamahanga. Gushimuta indege, ibikorwa by'ibyihebe ni ibintu biri muri kirazira mpuzamahanga. Bati ukuntu bariya abantu batinyuka mu nzira z'amategeko byarabananiye, ntabwo ari nta kintu rwose gihari. Ukuntu rero batinyuka gufata indege, bati ubu se umwami w'Ububiligi tuzamenya indege imujyana, tumenye niba ari butahe. Ubu se mu rwego mpuzamahanga ambasaderi wacu uriyo. biteye agahinda. Bakambwira bati rero Bwana Simpunga, ati noneho utangiye kumva, nyuma y'imyaka mumaze ino, utangiye kumva impamvu muri mu buhungiro. Ibyo bintu rero nkavuga ni nsoza nere kuba marira umwanya n'amasaha aragiye, ni ibyo muvuga, ubukangurambaga mukoze hano ni ibintu byari bikwiye kuguma guhoraho bigaruka, kuko ubikora ntazatezuka. Mugakomeza kubwira amahanga ku buryo buhoraho, kuko ntabwo bizahagarara nk'uko bimaze imyaka 20 sinzi ari n'ingahe, hafi 30 biriho. Murakoze rero ku kiganiro mwaduhaye rwose. Niba hari icyo mwavuga nyine kuri musoza, ijambo ni ryanyu. Urakoze Simpunga. Ugize uti mu kanya uti kuva ndi umwana sinigeze mbura n'ihene izimira cyangwa inka, cyangwa ariko mu mateka yacu y'u Rwanda uvuze ibyo muri 73 wagiye ukurikira wenda na radiyo Ijwi rya Amerika, bumvise amakuba yagwiririye u Rwanda icyo gihe, abantu b'abanyepolitiki n'abatari bo bagafatwa bagafungwa, ariko bakabura irengero, ntihazigere haboneka n'umurambo wabo cyangwa umenye aho bajugunywe. Ibyo rero bisa nk'aho ari umuco udahwitse abanyarwanda twese tugomba kugaya, twihanukiriye twivuye inyuma, kimwe n'uko tugaya twivuye inyuma izimizwa ry'abariya bantu mugenzi wanjye Deo yarondoye, ahubwo lisite yibagiwe nk'ibihumbi 16 byo mu Ngororero,
byaburiye irengero kandi minisitiri w'ubucamanza yemeye ubwe. Ibihumbi 30 byatije, muribuka igihe abo bantu batije ibihumbi 30 baburiye irengero. Muribuka imirambo yagaragaye muri za Lake Rweru, ikiyaga cya Rweru, n'ibindi n'ibindi. Nkaba mbona rero ari umuco mubi cyane. Sinumva ukuntu, yego tubyita ni crime contre l'humanité kandi kidasibangana kubera prescription yacyo, ariko no kugira umutima wo kuzimiza abantu cyangwa ufite umutima w'inyamaswa uko abivugaga. Ese umuntu muzima azimiza undi cyangwa akica undi azi ko nawe azapfa, ubwo abakoze iki? Ntabwo aba ateze kuzatura isi? Aramwica se ngo byibuze abone urukingo rw'urupfu? Yego ugiye mbere aba yigendeye, ariko abasigariwe we uwo nyiri gukora ibyo ngibyo umunsi we nawe uzagera kandi azabibazwa ibyo yakoze. Bityo rero mwumva yuko atari ikintu cyari gikwiye. Twari dukwiye kuba abantu b'abanyarwanda bubaka u Rwanda dufite umutima nyarwanda, tukagira umutima wa kimuntu, tukaba abantu, tukiyunga, tukunga ubumwe nyabwo, tukubaka igihugu cyacu. Uburenganzira bw'umuntu bugarukira ahubwo undi butangirira. Iryo ni isomo rikomeye twagombye kwiyumvisha. Ku bisigaye rero na biriya byo kuburanisha imanza z'abantu bo hanze, ntabwo twagenda tutagize icyo tubivugaho, kuko kubona sidumva n'umuntu n'umwe warekuwe wagizwe umwere n'urukiko rw'u Rwanda yavuye hanze akaburanira mu Rwanda. Wari washoboye kubatsinda ni Munyakazi. Mu rukiko rwa mbere yari yaciriwe igihano cy'igifungo cya burundu, ariko kubera ko yagombaga gufungwa ngo yapfobeje jenoside, imyaka 9 y'igifungo. Ibyo bintu ntabwo byumvikana rwose. Bityo rero natwe ubu tugiye guhaguruka tuvuganire n'uburenganzira bw'abantu bajyanwa mu Rwanda bakurikiranyweho ibyaha bya jenoside. Ibyo byaha babita abajenosideri, kandi yewe na Declaration universelle des droits de l'homme mu ngingo yayo ya 11 ivuga yuko umuntu igihe atari yakatirwa n'urukiko ntashobora kwitwa umunyacyaha, aba afite presomption d'innocence, cyane mu manza z'inshinjabyaha. Ibyo ni ibintu rwose amategeko mpuzamahanga yose arabivuga. Mu kanya nasomye ariya ya Pacte International relatif aux droits civils et politiques, nayo ibisubiramo, na Cour africaine ibisubiramo, etc. etc. Kandi ayo masezerano yose bagiranye n'amahanga yemejwe n'u Rwanda. U Rwanda rurabyemera, rurabisinyira, haba ratification yabyo, ariko kubyubahiriza
shwidani biba bikozwe. Nzibaza rero aho tuva n'aho tujya, bityo uburenganzira bwa buri wese bugomba guhagurukirwa, bugafatirwa ingamba zihamye zo kuburenganira. Nicyo nashaka kongeraho Bwana Segunga. Hari icyo nashaka kongeraho. Yego. Mu buryo nyine bwo kuburirwa irengero, numva hagombye kubaho ubumuntu cyangwa igihugu kigendera ku mategeko, kuko ubundi umuntu iyo yakoze icyaha cyangwa gikekwaho bamuha convocation cyangwa urupapuro rwo gufatwa, hanyuma akitaba ubutegetsi. Mu gihugu kirimo amahoro nk'u Rwanda ntabwo byagombye kuba ngombwa ko bafata umuntu ku gahato ngo aburirwe irengero, ndetse kugeza igihe bafata n'abasenyeri. Urumva umuturage wenda ahari ashobora kuba yatoroka cyangwa se ari n'umugizi wa nabi, ariko mu bintu twigishijwe uburere bwacu, umusenyeri yari umuntu wubashwe cyane, ndetse numva bavuga ko papa ari nyir'ubutungane. Ntabwo byumvikana ukuntu umusenyeri aburirwa irengero cyangwa aza agashimutwa akajyanwa mu nzego z'ubutegetsi. Umusenyeri umuhaye convocation ukamubwira uti ku itariki n'iyi ku isaha n'iyi uzaze kwitaba ubutegetsi. Numva nta cyabuza musenyeri kwitaba ubutegetsi. Ntabwo rero byumvikana ukuntu ubutegetsi butari mu ntambara bugenda bukajya kwa musenyeri bukamufata bukamushimuta, nyuma y'igihe wenda akazaboneka. Icyakora vakasi ntikigizeyo ntabwo yigeze aboneka, twizere ko uriya Siliviyani wenda ari buboneke. Ntabwo byumvikana ukuntu musenyeri ashimura. Nibyo Simpunga yavugaga ati n'amatungo ntabwo aburirwa irengero. Abantu rero nta gaciro bagifite, igihe baza bakagufatira igihe bashakiye bakakujyana aho bashaka. Umuryango ntuzajya aho ubazwa kuko ntabwo bazi uwagufashe nawe yakujyanye, noneho nawe bagahora bategereje. Nawe ubwawe nyine iyo bakugiriye impuhwe, donc nabo ni imana ntoya. Iyo bakugiriye impuhwe uraboneka, iyo batakugiriye impuhwe bacaho akarongo ukabura nyine bikarangira aho ngaho. Ntabwo rero ari ntabwo ari uburyo bwiza bwo gukora. Numva rwose abategetsi b'igihugu n'abo bagize DMI na RIB abenshi baba barakoze amahugurwa, barizeye amategeko ukuntu akurikizwa. Numva bakagombye gukurikiza amategeko y'ifungwa n'ifungurwa no gufata abantu uburyo babafata, noneho ufashwe n'icyaha agahanwa, ariko procedure zakurikijwe. Nk'ibi bintu bimeze nk'intambara, nk'ibintu nk'igihugu kidafite ubutegetsi cyangwa ukuntu kiyoborwa. Ubwo rero numva aricyo nashaka kongeraho, kandi numva bagombye gutekereza ku kintu cyakunga abanyarwanda, kuko bavuze ibyo byo muri 73 nari mfite imyaka 5, ariko nibazaga icyo abo bakiga n'abanyenduga bapfa. Ntabwo nari narigeze mbyumva kuko ntabwo nari nzi ubwenge icyo gihe. Ariko imikorere y'icyo gihe yo muri coup d'etat yagize consequences zikomeye cyane ku miryango myinshi ndetse no ku karere kose, ku buryo abakiga n'abanyenduga badacanwa. Noneho ugasanga mu kuri abavutse nyuma twebwe ntabwo tuba tubizi, ahubwo ugasanga izo nzangano zihari, ukibaza uti saba abantu bapiki ku buryo bigera ahangaha, ariko ngo nta kabura imvano, ubwo ntaho byaturutse. Noneho rero ibyo mu Rwanda byo byabaye turi bakuru, hashyira imyaka 26 tuvuga tuti byabaye birakomeye, jenoside ni akaga kagwiriye u Rwanda, buriya abategetsi bazabyiga bazabishyira mu buryo, reka twihangane turebe ukuntu wenda duce bugufi
bizatungana. Ariko nyuma y'imyaka 26 ntabwo byigeze bitungana, ahubwo byakajije intera kugeza ubwo umucuranzi w'icyamamare Kizito Mihigo nta nubwo ari n'icyamamare, ahubwo ni umuntu wari ufite ubumuntu, agira inama abategetsi, agira inama abaturage, avuga ati nyaboneka ibyabaye birakomeye, kandi nta muntu ubihakana, birakomeye cyane, murebe ukuntu mubabarirana, murebe ukuntu mwakwiyunga namwe, murebe n'ukuntu mwakwiyunga na bagenzi banyu, hatangwe imbabazi cyangwa agahinda. Ariko uwo muntu uvuga ko umuntu ari nk'undi, uvuga ko hagomba kuba ubwiyunge, uvuga ko ibibazo by'u Rwanda bigomba gushakirwa umuti, yarishwe. Bamaze kumwica, njyewe nibwo navuze nti ntabwo bishoboka, ubucamanza, ubutabera, justice ishobora kuzaboneka ite niba umuntu nk'uriya usa n'umumarayika ushaka amahoro ntabwo yigeze arwanya ubutegetsi, we yabagiraga inama, yishwe. Ubwo se umuntu utazicwa, umuntu utazaburirwa irengero azaba nde? Nibwo rero twahise dutangira ibikorwa by'ubukangurambaga. Wenda hari abaturage, hari abasirikare, hari abacamanza, hari abagenzacyaha, hari abashinjacyaha bazabyumva bagakoresha ukuri, bakajya mu kuri. Kandi ndongera no gusaba abanyarwanda 90% ni abakristo. Noneho muribuka ko jenoside abaturage benshi bahikungiraga mu kiliziya, bumva ko ari ahantu hatagatifu, ko nta muntu wahabasanga. Ariko ntabwo ariko byagenze, abantu barishwe. None n'uyu munsi abakristo muzi ukuri, muzi urukundo. Imana ni urukundo, ngo utagira urukundo ntabwo azi Imana. Ni gute abakristo 90% no muri abo basirikare barimo, no mu bategetsi, no mu badepite, mudashyira mu kuri ngo urwo rukundo, ayo mahoro, ubwo bwiyunge, izo mbabazi zibashe gutanga? Iyi Bibiliya iravuga ngo umwanzi wawe nawe uhemukiye ngo umubabarire, ngo mbese karindwi, ngo ni karindwi bwikube karindwi, bwikube karindwi. Ntabwo ngewe mvuga ngo dushyireho itegeko ry'imbabazi, hari ubucamanza. Ariko abanyarwanda niba tudashyira bugufi ngo dushake igisubizo cy'ibibazo byacu, ntawe uzasigara. Imyaka 26 ni iburirwa irengero, ni iyicwa rubozo, ni abantu babura, intambara yarabaye, ariko yagombye kurangira, igihugu kikaba mu mutekano, igihugu kikaba mu mahoro. Bavuga ko hari umutekano, ariko ni umutekano wa bamwe. Kigali irashashagirana, abaturage babo bose ni paradiso, n'abantu b'i Burayi ntabwo dusa nabo. Ariko sohoka gato ujye Rwamagana, ujye wewe ku Gikongo, ujyeho mu Ruhengeri, wajya ngo baba mu myuga. None se umutekano ni uw'abamwe cyangwa ni uw'abanyagihugu? Iyo umuntu ashaka umutekano atanga ku baturage bose. Ahangaha mba mu Busuwisi, ntabwo ushobora kumenya izina rya perezida wa repubulika kuko bahinduka buri mwaka. Niyo aje muri magaze duhahiramo, nawe niyo ahahiramo, ni abantu batuje, udashobora kubona umuntu yigaragambya, udashobora kubona umuntu ashyira ijwi hejuru, kuko uburenganzira bwe burubahirizwa. Ibyo amategeko amwemerera barabimuha. Iyo uvuze ikintu barakubwira bati no monsieur, turabirabura, turi abanyafurika, turi impunzi, serarwa, ntabwo tubiguha. Cyangwa se ibi bintu bifite uburenganzira, bakabiguha. Iyo umupolisi aguhaye amande, niba waba uri perezida wa repubulika, nta muntu ubihindura, ayo mande ugomba kwishyura. Numva rero mu Rwanda habaye kubahiriza uburenganzira bwa muntu, izo ntambara zarangira, nta muntu wanga igihugu. Twese dushaka ko abanyarwanda baba mu mutekano, ibyo byose dufite ababyeyi, dufite abavandimwe, dushaka ko abanyarwanda baba mu mutekano. Ntabwo rero izi ntambara, iri terabwoba rizarangira ryari? Nyuma y'imyaka 26 bizarangira ryari cyangwa bizarangizwa n'iki? Niba twereka umuti, noneho wa mugani niba ari ukunywa tumwe, ariko amahoro. Murakoze rero, nizere ko abantu benshi bafite ubwenge bagerageza gutekereza ikintu ntabwo ari ukwigiranya nyinshi bizatuma igihugu cyacu kibona amahoro,
ahubwo ni uko hagira abantu bahaguruka nka Kizito Mihigo bakavuga ati nyaboneka muce inkoni nzamba, nyaboneka mwumvikane, nyaboneka mubabarirane kugira ngo igihugu cyacu kigire amahoro. Kandi ntabwo bishoboka ko igihugu kizaba icy'umuntu umwe cyangwa icy'abantu bamwe, ntibishoboka. ubwo rero ndumva ari igihe cyo gutekereza tukareba igikwiye murakoze. Reka mbashimire mwembi bwana Joseph Mushyandi, hari kantu wagira ngo wongereho hanyuma unadusezeraho kuko ngira ngo amasaha arakuze. Urakoze bwana Simpunga, ntabwo amagambo yo gusoza nayarangije, ni akantu nagira ngo menyeshe abantu yuko hari mu rwego mpuzamahanga, hari muri komite de droit de l'homme des Nations Unies serivisi yitwa groupe de travail sur les disparitions forcées ou involontaires. Iyo groupe de travail itanga formulaire y'abantu babuze kugira ngo bayuzuze ishobore gukurikirana iby'abo bantu, byerekeye abo bantu, no kuba yakora interpellation ya leta yibaza ibyakozwe kugira ngo uwo muntu aboneke. Niba ari ibintu bishoboka, bakajya hagize ubura uwo ari we wese akoherereza information kuri RBB, uburenganzira bwa muntu n'ubutabera, wenda akabinyuza kuri Covigra, byatugeraho nta kibazo. Covigra collective, nuko babinyuza kuri Radio Urumuri yabikugezaho, cyangwa kuri Radio Urumuri, ahubwo babinyujije kuri Radio Urumuri niyo formulaire bakayiba twayibagezaho, noneho tukayuzuza tukaberereza abo bantu. Byatuma izo disparition force zigabanuka buri gihe bagiye babaza leta aho abo bantu bagiye, kuko akenshi banaburira mu maboko yacu. Nicyo nashaka kubamenyesha kubakurikira Radio Urumuri, kugira ngo nibishoboka iyo procedure RBB, uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ubutabera, biyemeje kuyishyira amarshe. Ni jyewe mwanditsi w'iryo tsinda RBB uburenganzira. Ubwo rero mbibonye leta byuzuza nkabyohereza. Murakoze. Murakoze cyane kubw'iryo tangazo. N'ubundi itangazo ryari ngombwa, ndetse mutwohereje hano kuri Radio Urumuri, Radio Urumuri @gmail.com, kuri iyo email Radio Urumuri rwose bifatanye, nta kinyuzemo. Radio avec Y cyangwa en français? Radio na Yego. Radio Urumuri @gmail.com. Icyo gihe mwatwereza ibyo byose hano, kuko nk'uko mubireba dukoresha amashusho n'amajwi, kandi dufite n'ubundi buryo dugeza ibiganiro byacu kuri rubanda rwose, rwaba ari uri mu Rwanda, ubu ngubu mu Rwanda no mu Rwanda bari kutureba, n'abandi bose bari kutureba. Ariko ibimenyetso nk'ibyo tubifite, nabyo dufite ukuntu tubibaha kugira ngo biborohere. Ubwo noneho icyo nshobora gukora, nshobora no kuboherereza iyo formulaire y'iyo groupe de travail sur les disparitions forcées, noneho mukaba muyifite namwe, ku buryo hari abazimiye ikuzuzwa, ikaba yakoherezwa nta kibazo. Kandi dufite aho hantu abantu bakurikirana amadosiye ateye gutyo. Ibyo
usibye na hano na radiyo urumuri rwose ibigiramo ibishyiramo umurava, dukurikirana abantu benshi bazimiye, turabatabariza, dukora ubuvugizi butandukanye, haba ari murumva rero ko nubwo twebwe tunyura mu nzira y'itangazamakuru, umwe mukanyura mu nzira z'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, turuzuzanya kuri ubwo buryo. Nibitugeraho tuzakorana, abatugejejeho ibyifuzo tuzajya tubibagezaho, ubwo turibwira ko babyumvise. Reka dusoreze hano rero mbashimira bwana Joseph Mushyandi, mbashimira bwana Deogratias Nkerabigwi kuba mwadutaramiye uyu mugoroba, kandi mukageza aho abanyarwanda ibintu bibari ku mutima, ibintu bibaraje ishinga, ibintu bitumye barara badasinziriye nk'ibyo ngibyo, mukaba muzanye ndetse n'akantu ko kubahumuriza, n'akantu ko kubereka icyezezi cy'aho urumuri rwaturuka. Turabashimiye cyane rero, kandi twizera ko bitari ubwa mbere bitabaye ubwa mbere ubwa nyuma muza hano kuri radiyo urumuri. Igihe cyose muzaba mufite ibitekerezo nk'ibi ngibi mwatugejejeho, ikaze, muzajya tuba tubaha rugari. Reka rero mbashimire kandi mbasezereho, buriya naho utaha. Mugire umugoroba mwiza mwese, muri ku mugani w'Uburayi. murakoze cyane bwana Simpunga, byadushimishije kandi yuko twagiranye ibiganiro byiza birimo ituze n'umunezero, nubwo byarebaga ibintu biteye akababaro n'agahinda. Murakoze rero, mukomeze ubwo bumenyi n'ubuhanga n'ubushishozi dusangamo, muzakomeze mubere urumuri abanyarwanda. Mugire ijoro ryiza, murakoze. Murakoze cyane, nawe utaha bwana Joseph Mushyandi, bwana Deo Nkerabigwi. mwakoze Aloys Simpunga ko twakira. Mwakoze.